Ndabashimiye ko munteze amatwi, ariko se usibye ko imburuburu zitumva incyuro, murabona mwese mwari gukwira muri kiriya kidarazo? Ugize ngo iki? Kuba Irene yakoresheje ubukwe mukaba muziranye, bivuze ko mwahagurukana umurego nk'uyu saa 11 n'imiryango yanyu yose? Mwaratumiwe se? Mwaratwereye se? Uwazana Irene yavuga ko muziranye amaso ku maso se? Igisubizo ni oya. Ayo ni amwe mu magambo abashinzwe umutekano mu bukwe bwa Irene babwiraga bamwe mu bari bitabiriye, nyuma yo kubona bari buzuye tente cyangwa se ikidarazo cyari kirimo abageni n'abatumirwa ari bo bake kurusha abari basigaye hanze y'aho ubukwe bwabereye. Ni ukuvuga ngo bari baje batatumiwe mu bukwe barutaga abuzuye tente bari baje batumiwe, kandi abatari batumiwe nibo bari bambaye neza kurusha abatumiwe. Umuntu ngo baramubaza ngo ko waje mu bukwe watumiwe, ngo oya, nanjye ndi umuyoutuber. Undi ngo twakoranye interview, undi ngo turaganira kuri Instagram. Boga we nyuma yo kwitabira ubukwe bwa Irene ngo ntabwo akiri igikoko, ahubwo ngo yabaye urukoko. Bamwe bati yagaragaje inzara y'imyaka 25 kandi afite 21, ngo ibyiwe byabaye nka wa mukinnyi. Ngo hari umukinnyi wakinaga mu Rwanda ajya gukora test ku mugabane w'Uburayi, agezeyo ngo bamusangamo inzara y'imyaka 30 kandi afite 25. Bogarati ubundi iyo witabiriye ubukwe uba ugomba kumanza kurya, Mumbese. ubundi ukarya igongora nyuma. Ati naheruka gutapfuna itako nk'iri ngiri mu biryigogo mu marangi. Gasubiremo ako kantu. None reka nditapfune ku buryo ndi bubone uburyo mbwira abantu ngo bankundisha abandi. Bamwe muri comment bati nyamara Roxy yabibonye ko iyi nda atari iyo guhahirwa, ahubwo ari iyo guhingira. Bamwe bakimara kubona ukuntu amira itako ry'inkoko nk'umiye akanini k'ibicurane, bahise batangira kuvuga ngo buriya akunda kurya, batari ko se ibyo arya bijya he? Abandi bati nubwo bavuze ngo umudiho uva mu itako, ahangaha itako riri kuva mu mudiho. Bogari bati ibyo muvuga simbyitayeho, ubundi ku gatentire k'umutuku nk'aka gisupusupu. Ati ninjye musore mwiza waje mu bukwe bwa Irene, ubwiza burandembeje, ndi kumva ntangiye kwirya. Nubwo bariye bagahaga, ariko bamwe ngo bababajwe n'uko inda zababanye ntoya, kandi ngo bagira n'isoni ryo kubipfunyika ngo babicyure. Batuzi kuva mu bukwe bahekenya ugunyama rw'inkoko wanahaze wadubaraye, wagera mu rugo ugasanga batetse umutsima w'ibigori cyangwa umutsima w'imyumbati wakomeye wakanyaraye nk'amazirantoki yo mu mpeshyi. Bati sha buriya ndabyanga. Naho Bruce Melody we nyuma yo kubona ko The Ben yasohoreye muri Gen-Z, nawe yahise asohorera mu bukwe bwa Irene. Bamwe mu basaza bitabiriye ubukwe bo bakuriye ingofero umwana wavuga aya mazina y'inka, bati ni gute umwana nk'uyu nguyu yavuga amazina y'inka kurusha abasogokuru bacu babayeho ku ngoma ya cyami? Ikindi cyatunguye abantu ni ukubona Idirisa Kuyate, nako Idirisa Uwederawogo, yaje mu bukwe bwa Irene wenyine, kandi Irene ariwe wamushingiye. Bamwe bati wa mukobwa se ubu yabuze tikera cyangwa wenda baratandukanye? Ubu abantu baracyari mu rujijo. Nubwo abantu bavuze gutya ariko, Dorcas na Vestine nabo bakoze akavideo wifuriza muri Ndabirene ubukwe bwiza, kandi banishimye bameze nkaho nta kibazo na kimwe bafitanye. Ubukwe bwa Irene bwasize ibisigisigi byinshi, gusa ibyinshi muri byo byavugaga ku mirire n'iminywere. Bwari ubukwe ngo butangaje burimo ikintu cyitwa igiporezo ndetse n'icyo kunywa, ku buryo buri muntu wese wabashije kubwinjiramo yabashije kurya kandi agahaga, yewe n'uwabashije gupfunyika utaragize isoni ngo yabaga yapfunyika akabicyura. Abari bifuje kuwuzamo bo cyari icya yose, gusa ntabwo bose bari kuza mu bukwe ngo babone aho bicara, kubera ko ngo bari hanze y'ahabereye ubukwe, bari benshi cyane bendaga gusumba abari bari mu bukwe mo imbere. Bruce Melody yageze ku ruzitiro, ubundi afata abafana bose bari bahari arabasuhuza, arababwira ngo uyu munsi habaye ubukwe bwa Murindahabi Irene wangu, nimuserebure, nimwinaga hejuru twishime, kuko Irene yarongoye, yakoze igikorwa cya kigabo. Irene nawe mu byatunguye abantu ni ukuntu yaririmbiye umugore we, abantu benshi bikabatungura. Nta muntu wakekaga ko Irene azi kuririmba kuriya, gusa benshi byarabatunguye kuba anaririmbira umugore we ndetse akanahogoza abantu. Bati burya abantu baba bibitseho impano ku bantu benshi batabizi. Irene yararirimbye ubundi arahogoza, abari bari aho barumirwa, baravuga bati se burya Irene azi kuririmba gutya? Yunzemo murya bamuririmbiye barimo Bruce Melody ndetse na Neo Bosco. Umuhanzi w'icyamamare akaba n'umunyamakuru akaba n'umupromoter uteye ubwoba yitwa Uncle Austin. Austin nawe yaje mu ikote ry'umweru n'ishati igiye gusa nka kake, yitabira ubukwe bwa Irene nk'umwe mu banyacyubahiro bakomeye, ubundi bamuha abakobwa bizungereza bari bashinzwe protocole, baramuherekeza bamugeza mu byicaro bye. Cake yateguwe mu bukwe bwa Murindahabi Irene nayo yarindwaga mubi, wabonaga byibuze ingana n'inkuta zakubaka icyumba. Iyi cake ubwayo ishobora kuba yakoresha ubukwe bw'abantu 10 bo mu cyaro kandi bukagenda neza, bakanywa bakanarya bagahaga. Mu gatimba keza ndetse na Murindahabi mu ikote ryiza, we n'umutambukanyi we bigiye imbere bakata keke, barasatura, babwira abantu bati: "Nimuze murye, muze murye, kandi nyuma yo kurya munanywe. Iwacu nta kihabuze, urugo rwacu ruragendwa kandi urugo rwacu ntirusaba umunyu." Ubundi keke barayisatura ukuntu yari idekoye neza cyane. Binavugwa ko umuntu wabateguriye keke ngo ashobora kuba yarabaciye amafaranga menshi agera muri miliyoni na miliyoni, kuko keke ubwayo wabonaga nabyo ari ibindi bindi. Mu gihe hari abakoresha ubukwe ukabona bazanye keke nk'iyo kuri birthday, keke yakoreshejwe kwa Murindahabi iyo ngo byari ibindi bindi, ntabwo ari iyo kuvugwaho uko umuntu yiboneye kose. Mwibutse ubu ko nta handi hantu wizeye wakura umukunzi, yaba umunyarwanda cyangwa umudiaspora, usibye ku rubuga rwitwa kundwa.com. Uru ni urubuga ruba ruriho abantu bose b'ingeri zose, baba abanyarwanda cyangwa abadiaspora, abakobwa beza bateye neza b'ibibuno. Ujyaho ubundi ukiboneraho umukunzi ku buntu. Uru ni urubuga ruzaguha umukunzi utari umupiratano, kubera ko hari igihe basabaga pass, bakaguha pass y'umuntu bamaze kujogonyora, baramumazemo uburyohe. Ariko guhera kuri aka kanya ugiye kwibonera umukunzi witoranyirije. Umukobwa ajya kuri uru rubuga agashyiraho imyirondoro ye n'amafoto ye, ubundi umusore akaza yamushima akamutwara. Kandi uwo musore uje kuri uru rubuga yishyura amafaranga 2000 kugira ngo yiregisitire, naho umukobwa we ni ubuntu. Nta handi wakura umukunzi rero usibye kuri kundwa.com. Ntuze gucikwa, kuko abarenga 1000 bamaze kuhabonera abakunzi, ndetse hariho n'ababanye babikesha urubuga rwitwa kundwa.com. Iyandikisha hakiri kare, ubundi wibonere umukunzi mu ba mbere. Urajya kuri Google wandikamo ngo w3.kundwa.com, ubundi uhite winjiramo, wisangiremo abakobwa bateye neza n'abasore bateye neza kandi basa neza, maze inzozi zawe zo gutunga umukunzi mwiza wihitiyemo zibe impamo. Umwana wa Irene, imfura ya Irene, ni umwe mu bari bitabira ubukwe bwa Murindahabi Irene ndetse n'umudamu we Liliane. Bamwe bati: "Se ko turi kubona umwana ntitubone mama we?" Gusa nubwo abantu batabonye mama we, ariko byibuze umwana yari yishimye kandi yanifurije papa we urugo ruhire. Umwana uvuga neza, usa neza, ufite ikinyabupfura kandi uzi gusobanura ibintu akantu ku kandi ku buryo bigaragaza ko yarezwe neza, yari yitabiriye ubukwe bwa Irene. Abantu bati: "Burya Irene arabyiruye." Hari abantu bajya bagira ipfunwe bakavuga ngo ubwo nabyaye ngo sinabona uwo dukundana, ngo sinashaka umugore, sinashaka umugabo. Ariko byibuze Irene Murindahabi ni urugero rwiza rw'uko niba warabyayeho utagomba kwiheba, ahubwo ugomba gukora cyane. N'ubundi wagukunda yanagukundira umwana. Irene yazanye umwana we, amwereka uwo bagiye gushakana, aramubwira ati: "Uyu nguyu ni umukobwa wanjye, ugomba kumukunda nk'uko wankunze." Ubundi abari aho nabo barabyishimira cyane, ibintu biba byiza cyane. Nubwo hari ababifata akasa kirego kuba warabyaye ugashaka, gusa ku gitsina gabo nta kibazo, kubera ko abagabo baba bashoboye gushaka, agashakira urugo rwe, agashakira umwana we, kandi ibintu bikajya mu buryo neza neza. Bivugwa ko rero Irene ubu ngubu yamaze kuba umugabo neza neza w'uwitwa Liliane, abandi bagira ahandi bashakishiriza, kuko ubu Irene bamutwaye. Bruce Melody, nk'uko byari byitezwe, nawe yitabira ubukwe bwa Irene, aramunirimbira. Ubundi bivugwa ko umwe mu nshuti za hafi za Bruce Melody wanamurwanyaho igihe ibitangazamakuru byose byari byamuvuyeho ni Irene Murindahabi. Ngo hari igihe kigeze kugira Bruce Melody abantu bose, hafi ya bose, bamuvaho, baramutererana, ariko ngo Murindahabi aramutabara, amukura mu menyo y'abasetsi, amugira umuntu udasanzwe. Ariyo mpamvu Bruce Melody ngo ahora amushimira, ahora avuga ati: "Ikintu cya mbere ni umuvandimwe Irene, kubera ko nta kintu na kimwe cyambuza kujya mu bukwe bwe cyangwa kwitabira ikirori cye cyangwa kumwima interview, kubera ko yaramfashije cyane." Ubu Bruce Melody ni umwe mu bahanzi mu gihugu bubashywe, bitari ukubahwa gusa, ahubwo unagombwa icyubahiro n'abafana, kuko urebye bamufana n'umubare mwinshi wa bafana amaze gukora, biragoye ko wapfa kuvuga izina ry'uko wiboneye. Ni izina rinini cyane muri iyi myidagaduro, ndetse abenshi banamufata nk'icyitegererezo, bakanamufata nk'umuntu udasanzwe, usibye wenda baba basuzugura. Naho ubundi Bruce Melody muri uru ruganda rw'imyidagaduro ni umuntu udasanzwe, ni igitangaza. Uko abantu bamufata nk'igitangaza, nawe niko abizi, kubera ko nawe ubwe ariyumva kandi akaniyemera, ku buryo wumva aho ageze avuga ngo: "Ninjye muhanzi wa mbere mu Rwanda, 001." Melody ati: "Ndi 001, ntawampiga, nta n'uwancaho. Abo bahanzi banyu hafi ya bose ni abanebwe." Nta kintu bankoraho. Inkuru yaciye mu matwi y'abantu kenshi cyane ni ukuntu Bogari yatamiraga ibiryo. Ubundi Bogari yitwa Cedric. Uyu mwana akunze kwiberaho mu buzima bwo kugenda mu basitari, abaka ama interview kugira ngo yiteze imbere, bamukundishe abantu, bamumenyekanishe. Abantu bibagije uburyo yahise agera kwa Irene baratungurwa, ariko nyamara nawe ngo yari yatumiwe. Bamwe bati Bogari yafashe ubukwe bwa Irene arabushimuta bugira ubwe. Urebye video zagiye zikwirakwizwa, biragoye kubona undi muntu washimuse ubukwe bwa Irene kurusha Bogari, kubera ko Bogari niwe wavuzwe cyane. Ugende ku tuvideo yagendaga ashyira hanze we ubwe, ukagenda kuri video bagendaga bamufata bagashyira hanze, ubukwe bwa Irene asa n'uwari wabushimuse. Yitwa Bogari. Ati hazagira kongera kuvuga ko ntari Bogari se. Abahakana ko ndi umusitari sinzi aho babikura, kubera ko ndi icyamamare. Niba nshobora kujya mu bukwe bwa Irene burimo abantu bangana kuriya, nkakora inkuru, imitwe y'inkuru ikanyandika, amafoto yanjye n'amavideo yanjye bigakwirakwira, ni gute umbwira ngo ntabwo ndi umusitari? Ubu Bogari afite content igoye kumenyekanisha intara. Arasaba abakire bose kumufasha, bakamufasha kumenyekanisha intara, bakazana ibikorwa byabo akabyamamaza mu ntara zose azaba yagiyemo. Aranashimira abakire bagiye bamutera inkunga kugira ngo amenyekanishe intara. Noneho ngo aho bigeze akeneye inkunga zanyu cyane kurenza uko mwe mubitekereza, kubera ko akeneye imodoka ajyana mu kumenyekanisha intara. Ntabwo icyamamare abantu bazi ibyana byose ngo byasariye, gifite ubwiza ngo buhebuje burenze ubw'abandi basore b'i Kigali, cyazajya kigenda n'amaguru muri content yo kumenyekanisha intara. Niyo mpamvu ababishoboye ngo bashobora kumufasha akabona amafaranga. Kandi si ukubona amafaranga gusa, kubera ko nawe yabamamamariza, ibikorwa byabo bikamenyekana, abantu bakamumenya kandi bakamukunda cyane. Uwitwa Isemubi ati njya mbura ukuntu mburanira uwitwa Yowe Bogari. Ati nk'abo ari we wamuburanira gute? Ati reba ukuntu arya, urebe ukuntu anywa, wagira ngo afite inzara imara imyaka 25. Uyu mwana wamuburanira gute? Ati umwana twarabyirukanye, twarakuranye muri showbiz, twarakuranye turabyirukana, ariko kubona uko muburanira, hari igihe nanjye mbura ingingo n'imwe yandengera igihe ndi kumuburanira. Ati reba ukuntu ari kujundika, nta kintu yitayeho, nyamara yakariye gake. Ari gucuranwa nande? Hari umuntu bari gusangira ngo wenda bari gucuranwa? Ibiryo ko byari bihari ku bwinshi, yabaga ari gucuranwa nande? Mobi ati ntago wabona ukuntu uburanira Bogari, biragoye. Ati reba ukuntu arobyayo, urebe ukuntu arya, uvuge ngo uyu muntu iyi nda wazayihahira. Ati naho Roxana nawe yari yaragowe. Bamwe bati Bogari nta kindi yashakaga, kuko n'ubundi ibiryo iwe arabibona, ahubwo yishakiraga content no kugira ngo bamuvugeho. Ubundi kimwe mu bintu bifasha ibyamamare ni uko ahantu hose ugiye uhakora inkuru. Iyo ugiye ukora imitwe y'inkuru nyinshi, bifasha izina ryawe kuzamuka, abatari bakuzi bakakumenya, ndetse n'abakwitiranyanga bakagufata nk'akantu gaciriritse batangira kuguha attention. Kandi iyo wabonye attention mu bantu, niko ugenda ukura, ibiraka byawe bikagenda byiyongera mu kwamamaza. Nimba abantu benshi bakuvuzeho, ugasanga izina ryawe riri kugenda rikoreka, abantu benshi bakabyitaho, bigatuma hari imirongo yindi ugeraho utari usanzwe uri bugereho iyo batakuvuga. Niyo mpamvu kuba byibuze yarakoze izina muri rwa bukwe bwa Irene, hari abantu bari bamuzi ariko batazi ko ari icyamamare, bahise batangira kumwubaha, batangira no kumuha credit nk'umuntu urenze, nta n'umwe wabitekerezaga. Ubundi iyo wagiye mu bukwe nka buriya, uba ugomba kwigaragaza. Irene n'umugore we baragiye barasezerana, abantu baravuga bati ubu ni ubukwe bw'ikana, si ubukwe bw'ahangaha gusa. Urebye abari bitabiriye ubukwe uburyo bishimye, bakizihirwa, bakarya, bakanywa, byagaragaye ko burya showbiz mu amafaranga. Bamwe bati views twamuhaye nizo zivuyemo ibi bintu byose. Abenshi bati natwe turafungura amachannel. Bati niba cyane ishobora kugaburira abantu bungana gutya, igakoresha ubukwe bungana gutya, ni ikigaragaza ko YouTube irimo amafaranga. Abenshi bavuye bahita bafata umugambi wo gufungura channel. Gusa ababivuga baribeshyaga, kuko muri Ndahabi ntabwo amafaranga ye yakuye muri channel, ahubwo agiye afite ibindi bikorwa byinshi nk'ibiraka byo kwamamaza, izindi business. Ariko kandi bamwe mu bamuhaye amafaranga menshi ni Dorcas na Vestina, akibamanaginga ibitaramo byose bakoraga, bivuga ko yabikuragamo amafaranga. Ubundi ayo mafaranga akayabyaza umusaruro, bigatuma n'izindi channel zizamukiraho. Abari bari mu bukwe, mu bari bitabiye ubukwe harimo uwitwa Benovio. Benovio ngo yarariye, ngo ni ubwa mbere yageze mu bukwe akarya ibiryo bingana kuriya, kandi nyamara ubukwe atari n'ubw'inshuti ye ya hafi cyane. Ubundi bivuga ko iyo bagiye mu bukwe nk'umuvumbyi nta nshingano bufitemo, utambariye umugeni, wowe icyakujyanye ari ukuvumba gusa, icyo gihe ngo urarya ugahaga kandi ukavumarara, kubera ko nta yindi ntego uba ufite. Ubukwe buba ari ubwa babiri babiri, bagomba gutekereza ukuntu abantu bagiye kuva aho ngaho bo bakajya kwisana mu buriri, namwe ikibakurikiye gitegerejwe kuri mwebwe ari ikigendanye no kurya no kunywa, ubundi ubukwe bwarangira mukitahira. Nubwo ubukwe bwagenda nabi, abaje kunywa no kurya bo ntacyo biba bibabwiye. Inkindi Aisha yari yabereye mu bukwe bwa Irene, ariko bigaragara ko amwishimiye, anabwira abantu kuvanaho ubugambo bari bamushyizeho. Fally Merci, Rugaju Reagan n'abandi bagiye batandukanye barimo Kimenyi ni bamwe mu bitabiriye. Uwitwa Kari 250 yaravuze ati: "Nanjye ngomba gufata kuri iyi nyama kubera ko ndi umublogger, kandi burya mu nshingano z'umublogger harimo kwitabira ibitaramo nk'ibi ngibi cyangwa se ubukwe nk'ubu ngubu, kugira ngo ndebe wagwan nanjye nigireho." Kimwe mu bituma abantu bitabira ubukwe si uko baba bagiye kuvumba gusa, ahubwo baba bagiye kuvumba n'amasomo kugira ngo bafate isomo. Agapromota ati: "Bukore nanjye narabukoze," ariko byibuze ubwa Irene wabonaga bufite icyo busumbyaho ubwa Agapromota, bitewe n'abantu b'ingirakamaro cyane babujemo. Ibaze nawe gukoresha ubukwe Bamporiki Edouard, tuzi wabaye umuyobozi ukomeye mu gihugu, akanaba umuhanzi ukomeye mu gihugu mu makinamico, akabwitabira. Nk'ibyo bidahagije, akaza bikavuga ko ariwe muntu wagusabiye. Imyambaro bari bambaye mu bukwe wabonaga neza neza wagira ngo bamwe ni abasirikare, abandi ni abajepe, mu mabara meza, abarimo Sam wo muri Zuby Comedy, ba Kimenyi, ba Nasiri n'abandi bari baberewe baje mu bukwe bwa Murindahabi Irene. Bivugwa ko ari ubukwe bwatwaye akayabo k'amafaranga menshi, k'amamiliyoni y'amafaranga menshi. Ariko kandi si ugutwara akayabo k'amamiliyoni menshi, ahubwo ni n'ubukwe bwari buteguye neza cyane. Babwitabiriye barariye, bararya, baranywa, kandi ntawe bahagaze hejuru. Binavugwa ko ari bwo bukwe buri muntu wese wabwitabiriye avuga ko ari bwo bukwe abashije kuryamo ibintu byinshi cyane, kandi akabirya ntawe umuhagaze hejuru. Urebye bari babwitabiriye, abasore n'inkumi, abasore b'ibikwerere n'inkumi z'ibiduruduru, wahita uvuga ngo itegeko bashyizeho muri Kongo ryo gufata abantu batari bashyingiranwa kandi bakuze kandi bafite n'ubushobozi bakabakubita cyangwa bakabafunga, no mu Rwanda ryakahaje. Reba abasore n'inkumi bari gupfa ubusa we! Reba abantu bari kubona amafaranga bakayapfusha ubusa, aho bagashatse ugasanga bibire mu tundi tuntu tudafututse. Rero ngo ariya mafaranga urubyiruko rufite bagomba kuyashakamo ingo, bagatunga, bagatunganirwa. Gusa muri showbiz ho gushaka ni ukwitonda, kubera ko divorce muri showbiz ziri kuvuza ubuhuha. Biragoye kubona ingo eshanu zashingiranywe muri showbiz ngo zimare imyaka 5 zibana. Mu ngo eshanu zishingwa muri showbiz, ebyiri cyangwa eshatu zirasenyuka. Uti ni ukubera iki? Umudiaspora araza agakunda umukobwa wo mu Rwanda, yamara kumukunda akifuza kumurongora, nyamara uwo mukobwa hari uduhungu yirirwa yirwaniraga ku Kigali, yaradukunze natwo twaramukunze, yabona uwo mudiaspora agahita ashidukira hejuru, ariko ibintu bikaza gupfira hamwe. Nibyo koko barashakana pe, akamwereka ko amukunze kandi atamukunze, akanamwereka ko amushaka kandi atamushaka, akanemera bagashakana, ariko nyuma hagahita haba ikintu kimwe: iyo umukobwa amaze kugera mu rugo, twa dusore bacataga barakomeza bagacata, abo baganiraga barakomeza bakaganira, noneho nyuma bikaza kurangira atakiyumvamo uwo mugabo we, bitewe n'uko icyo yashakaga yarakibonye. Amafaranga yarayabonye, ibyo kurya ararya neza, imitungo arayifite, amamodoka yarabonye n'inzu yarabonye, agahita ajya muri système zigendanye na gatanya. Ahita avuga ngo tujye muri gatanya, ngo nta kintu na kimwe cyatuma tubana kubera ko nifitiye abandi nkunda, reka ntandukane nawe, ubundi nisangire agasore nakunze cyangwa agasore kankunze kuva mu myaka yacu tukiri bato. Ubundi umukobwa akaba agiye atyo. Umukobwa wararutse akajya gusambana rimwe cyangwa akajya mu rundi rugo inshuro imwe, agenda agiye ntagaruka. Bivugwa ko ingo nyinshi z'abadiaspora zikunze gusenyuka kubera iyo mpamvu, atari uko abagabo badashoboye kubaka, ahubwo ari uko umukobwa cyangwa umuhungu bakundanye yamuryaryaga, ataramukundaga neza. Yaba ataragukundaga, yamara kubona amafaranga yashakaga, yamara kugera mu mitungo yawe ayihaze, akumva yishakira bwa buzima bw'agasore gato bangana. Abadiaspora ngo bakunze gushaka ari bakuru, akaba yajya muri Amerika, muri Canada, mu Bufaransa cyangwa mu bindi bihugu by'amahanga, akihiringa agashaka amafaranga, yamara kuyabona. Ku myaka ye y'ubukure nka 35, 40, akaza agishakira agakobwa kakiri gatoya ko mu Rwanda gafite nk'imyaka 20, 21 n'ibiri gutyo kuzamura, kagifite amaraso ashyushye, nako ntikamwangira kuko kaba kabona ubushobozi afite. Kamara kugera mu rugo rwe kagatangira kumusuzugura. Iyo gatangiye kumusuzugura, ntabwo kaba gashaka ko batandukana, ahubwo kaba gashaka ko we ubwe abona ko kadashobotse, agatangira kubwira inshuti ze. Ubwo impamvu ya divorce ikaba irabonetse, ubundi kagahita kisangira agasore kakunze, bagahita bagabana imitungo. Bamara kugabana imitungo, umugabo atwara kimwe cya kabiri n'umugore agatwara kimwe cya kabiri. Nimba bafite inzu, bakayisaturamo kabiri, umwe agatwara wenda miliyoni 200 n'undi miliyoni 200. Bamara kuzijyana, wa mukobwa yamara kugera iyo ajya, agahita ajya kwishakira umusore nawe atereta. Ibaza ukuntu ubuzima bugoye! Atandukanye n'umugabo, ahise ashaka agasore akunda yiteretera, bahise babana. Nk'aho ibyo bidahagije, yamara kubona nk'ako gasore nako ugasanga gafite undi mukobwa bakundana, uwo mukobwa yarakazonze, kagahita kavuga ngo reka manze njye kuri ibi bifaranga. Uwo mukobwa ashobora kuzatandukana n'umugabo we hamazemo imyaka 10, ubwo azaba afite muri 30, na bivuze ko nawe azaba atangiye gukura no gukecura. Namara gukura no gukecura, ako gasore azaza gusanga nako kazaba kakiri akana, azahita akabwira ngo vayo tujyane ubuzima. Ubundi nibabana gutyo, ako gasore nako nikamara kumumenya neza, kamaze kumumetiriza ko basezerana kandi bakagabana imitungo, nibamara kugabana imitungo, ako gasore nako karashaka akandi gakobwa gatoya kagenzi kako, baryana ubuzima gutyo. Ubundi mu ruhererekane rwa showbiz hagakomeza kubamo za gatanya, ugasanga gatanya ziravuze uwa buri munsi. Nta kindi kibitera, ni ukutanyurwa, irari n'abashakana badafitaniyeho amakuru ahagije. Ugasanga ushatse umuntu utamufiteho amakuru ahagije, nawe atagufiteho amakuru ahagije, mwamara kugera mu rugo ibyanyu bikazamba. Washatse umuntu wabyaye utabizi, washatse umuntu warabyaye watabizi, washatse umuntu famille ze zitakwemera, mwarabikoze mu ibanga, bakabibona ku munota wa nyuma, mwagera muri famille zanyu ntizibyemera. Wa mukobwa bahora bamujya mu matwi, bakamubwira ngo ariko umuntu washatse, imiryango yabo ntabwo twumvikana, iby'iwabo ntabwo tubizi, garuka mu rugo tugushakire undi mugabo, reka tugushakire undi mugabo ugutunga, uwo nguwo ntabwo muzabana. Ubundi umugore bakagenda bakamuforomata, kandi babimubwirana bakagenda abona ko ari byo, agahita ava mu rugo. Niyo mpamvu ingo nyinshi zo muri showbiz zikunze gusenyuka, abenshi barahubuka. Ugasanga hari umusore wakunze umukobwa muri showbiz amukundiye kuba afite ikibuno, kandi nyamara icyo kibuno yarakibagishije. Yagera mu rugo, kubera imiterere y'umubiri ihinduka, yamara kubyara cya kibuno kikagenda, cyangwa se kitagenda, ugasanga umubiri wose urabyibushye, uragisanze kiburijwemo. Cyamara kubizwamo, ubwo indeyo ni nyarwege, tayari umudigi waje imbere. Iyo umugore yamaze kugira umudigi waje imbere, tayari ubwo biba byatangiye kuzambazamba, umugabo ahita atangira kumwiburamo neza neza, akamwivanamo. Umugabo tayari yagiye kwishakira utundi dukobwa dutoya dufite amabuno, turyoshye, tugisharamye, tugaragara neza. Atangiye kudusohora kubera ko afite amafaranga, aradusohokanye, bagiye kurya ubuzima i Gisenyi. Undi nawe asigaye agaramye i Kigali ngo ndi umugore w'umugabo. Bitaba ibyo, umugabo nawe agashaka umugore, wa mugore yashakaga amafaranga. Kimwe mu bintu byemeza igitsina gore ni amafaranga. Umugore wabonye amafaranga nta kintu na kimwe kindi atakora, yanakubwira ko agukunda kandi atagukunda, akemera no kuryamana nawe atagukunze kubera ayo mafaranga. Ubundi mwamara gukora ibyo mukora, agahita yigendera. Niyo mpamvu abasitari mu gushaka abenshi bakunze gutinda, ndetse bagashyiramo ubushishozi buhagije. Uzumva kenshi bavuga ngo ibyamamare bitinya gushaka, ngo kandi impamvu bitinya gushaka cyangwa bagatinda gushaka ngo ni uko akenshi baba babonana n'abakobwa cyane, cyangwa se w'umukobwa ugasanga abonana n'abahungu cyane, akavuga se ngo ubundi mu rugo ndajya gushakamo iki? Mfite ibigabo nkura amafaranga, nakagiye mu rugo umugabo akayampa, none mfite umugabo uyankura, mfite abo nyakuraho, ndajya kuyashakira iki? Ibyo ngibyo bikaba imbogamizi zo kuvuga ngo ntashake. Nyamara si ibyo abenshi batinya, abenshi batinya ibibazo bahurira nabyo mu rushako. Reka turebere hamwe ingo nyinshi zagiye zisenyuka muri showbiz. Wari uzi ko Muyoboke yigeze gushakaho se urugo rukamunanira? Wari uzi ko David Bayingana se urugo rwamunaniye? Urabyibuka ejo bundi se ko uwitwa Platini urugo rwe nawe rwasenyutse? Urabizi neza se ko uwitwa Shaddyboo nawe yari yarashatse urugo rukanga? Urabizi neza ko uwitwa Pretty Queen cyangwa se uwitwa Yvette yari yarashatse nawe bikanga se? Urabizi ko Bruce Melody wihwiswa ko nawe bishobora kuba byaranze? Urabizi ko Kimenyi Yves ejo bundi yatandukanye n'umugore? Ibyamamare byinshi muri iyi sinema cyangwa se muri uruganda rwa showbiz nyarwanda bakunze gutandukana n'abagore. Ubwo ntitugiye mu bakinnyi b'umupira. Bo no gutandukana n'abagore ngo rwarahiritse. Ba Makenzi bande bose, ingo ziba zaragiye zisenyuka. Showbiz ngo mu gusenyagurika kw'ingo byabaye ibindi bindi, nabo rutarasenyuka ruzasenyuka. Wari uzi ko Bijou se nawe nyuma y'uko ashatse Lionel, nawe ngo iby'urugo rwanze agahita bivamo? Reba ko Vestine hatashize nk'amezi 2 gusa ashatse, urugo narwo rwahise rusenyuka. Ni ukuvuga ngo showbiz yuzuyemo umwanda mu gusenyuka, wagira ngo hari umuzimu ukunze gusenya ingo zo muri showbiz. Abantu benshi baba muri showbiz ariko kandi batayirimo, ugasanga umuntu uri gukora ibintu muri showbiz hari ibyo ari gukora ariko yirengagije ibindi. Niba ushobora gukundana n'umuntu muri showbiz ubizi neza ko mutazabana, wamuretse akigendera hakiri kare. Abenshi ntabwo babimenya. Abo tuvuze nabo zigeze kubakwa zigasenyuka. Uza ababanye muri ghetto se bikarangira batandukanye. Reka tujye muri gahunda y'abantu nduhira abandi, nabo mbababwire. Nduhira abandi wabayeho mu mateka y'umuziki nyarwanda cyangwa mu mateka ya showbiz nyarwanda yitwa Zaba Missed Call. Zaba Missed Call yakundanye n'uwitwa Linda igihe kirekire. Abantu bari bazi ko bazabana, nta n'uwakekaga ko batabana. Barabanye mu nzu, bakurana ibintu byinshi igihe kinini, ariko Zaba ageze igihe akuramo ake karenge. Ubu Zaba ameze nk'uwaburiwe irengero, ngo ashobora kuba yibera muri za Dubayi. Zaba yatandukanye na Linda, Linda bagitandukana ahita atangira gutetana n'uwitwa Christian, bahita banibanira. Ubu Linda abana na Christian, nyamara igihe kinini ngo yaragikundanye na Zaba Missed Call. Ubwo ni ukuvuga ngo Zaba Missed Call yakuyemo uwe, kuko ntiwavuga ngo kuriya bakundanaga ntabwo baryamanaga cyangwa ntabwo babanaga, biragoye cyane. Kubera ko urebye nk'imyenda babyukana mu gitondo bari gukora prank, imyenda yo mu biriri, byari kuba byagorana ko batabanye. Ikindi kandi, mu biganiro bajyanagamo n'ama interview bavuga ko bakundana kandi babana. Uwo Zaba ubwo abavuyeho, hajyaho uwitwa Regis. Regis nawe yakundanye igihe kirekire na Miki, barakundana karahava. Ariko kandi ngo Regis we n'induhira abandi Pro Max, ntabwo ari nduhira abandi gusa, kubera ko ngo amaze gucikwa na batatu. Batatu bamaze kwivana kuri Regis. Yitwa Miki. Miki yatandukanye na Regis ahita ashaka uwitwa Aga. Mbere yuko Miki kandi watandukana na Regis, n'ubundi ngo yari afite umugabo, bivuze ko Regis yari amwambuye umugabo we, ahita amufata nawe baramumupapura. Regis kandi yarongeye akundana n'uwitwa Queen. Queen byavuga ngo ko ari umumama w'abana babiri, nizo n'ubundi amupapura Regis. Ubwo Regis babiri baramucomotse. Arongera Regis ngo akundana n'uwitwa Mia, banabana mu nzu igihe kirekire. Mia ariko nabo ngo barongera barashwana, bapfuye ngo abandi. Bivuga ko ngo Regis yongeye gukundana n'uwitwa Diane. Diane umwe wihakana mama we, nawe ngo yakundanye na Regis igihe kirekire, niyo makuru agenda avugwa. Ubundi ngo bakundanye bagakorana n'amafilime, nabo baratandukana. None ubu ngubu yatereye umukobwa ejo bundi ivi, abantu bakeka ko ari umugore agiye gushaka, nyamara ngo ishobora kuba ari content nayo, kubera ko Regis bwarakeye mu gitondo bahita baramukorana ama content. Nk'aho ibyo bidahagije, izo content bakoranye aranaza-uploadinga, bivuze ko afata content yakoranye n'uriya mukobwa bateranye ivi. Yewe no gutera ivi ngo bishobora kuba byarabaye content, ndetse ngo n'umurenge, kuko ubu ngubu iby'abantu gukora ama content gusa nubwo babana nk'umugore n'umugabo. Regis ngo ubwo yavuye mu cyiciro cy'ingaragu yabaye umugabo, ariko abantu bitizamugora kuba waranyuze hejuru y'abakobwa batatu, warangiza ugashyiraho uwa kane. Uwa kane ngo niwe mugiye kubana. Bati uriya mukobwa bizagusaba imibare myinshi, bimusabe kwitonda no gukora ibintu birenze kandi bifite imbaraga kugira ngo abantu bamwiteho kandi bamuhe attention. Uriya mukobwa bamwe bataragowe, abandi bati agowe gute se? Ntabwo agowe, azarwubaka n'abandi barwubaka, ntacyo bamurusha, azabana na Regis amahoro ahinde. Ingo z'iyi minsi, kujya kurushinga uri muri showbiz ni ukwitonda, kubera ko harimo aba scammer benshi. Hari abantu baba bashaka ubukwe bwawe ngo bakuryemo amafaranga. Nimba ari umukobwa bakurangiye, ku nkwano uzatanga bazamuheho makeya. Avugane n'umukobwa amubwira ati ku nkwano azaguha cyangwa ku mafaranga azajya aguha uzajya umuha make. Umuhungu akakurangira umukunzi, uri mu diaspora uba hanze, uwo mukunzi mwamara kwemeranya, uwo muhungu akamubwira ati ku mafaranga azajya kweza, nakweza 100,000 uzajya umuha 20 cyangwa 30, nakohereza miliyoni uzajya umuha 100,000 cyangwa desa, akaba ari nk'umukomisiyoneri. Urwo nirwo rukundo rwa showbiz rugezeho muri iki gihe. Abantu bagomba kwitonda. Ntugakore ubukwe ngo nuko runaka yabukoze cyangwa ngo nuko runaka ashingiwe ngo nawe ushyingirwe, kubera ko baca umugani mu Kinyarwanda ngo uzitonde zihira bake. Ntabwo urugo ari urwa buri wese, hari n'abaremewe kuba single. Ntabwo abantu bose baremewe iterambere, hari abaremewe gukigingira bakaguma inyuma mu iterambere. Ntabwo abantu bose bagomba kugira ibitekerezo bimwe. Niyo mpamvu abashaka n'abashakwa baba bagomba kwitonda igihe batari sure abo bagiye gushaka ko bazabana neza, bakamanza bakitonda, kuko urugo burya ni umugisha wahawe n'Imana, wahawe na Nyagasani Uhoraho. Ntabwo ari ibintu ubwawe wipangiye, kubera ko urugo rupangwa n'Imana. Ndabashimiye.